Sheri. Karame. Ese ibyo numva uri mu gikoni ibyo bintu utetse hari icyo byaba? Oya rwose aho bigeze ndabona ntacyo byaba. Nzanira amazi nkwe ndumva afite icyaka. Anze muzanire mutware. Ndabona haramutse akazuba kandi. Uramutse utese. Haramutse neza. Nta kindi sinakuzanira se. Nta kibazo aho gukurura ku gatebe nimba byose ze kuziko ntacyo biri bube. Ntacyo biri bube igereranyije nuko nabisize nta kintu biri bube. Ariko nyine nawe ntuntinze ntashirize. Ntabwo ngutinza. Icy'ingenzi uko nyine nshaka no kureba mba nishimye twararanye nawe tukabyukana mu gitondo ubu aka kanya ubu umuntu ukunda azagira ngo ujye umuhaga mba numva twahorana ariko nyine kubera impamvu z'akazi nta kundi byagenda. Cyakoze nanjye nagize amahirwe yo kubona umugabo muzima niba hari ikiri Imana yanyumvise yarakinkoreye ukabye Imana ngo haye cyumweru ego se akora rwose yampaye umugabo ibyo byiza burara buri Imana irareba ikabona kubera nturi mu muhanda ibimodoka bincaho bimuha ariko Imana mba ndi gutekereza uriya mugore wanjye basi Imana izamfasha sinzamusiga ntacyo nzaba kubera tuzajyana byanga bikunda amasengesho meza y'abagore ukuntu afasha abagabo cyane ndabyishimiye. None se ntabwo ndabona cya gihungu nimba cyarabaye kirara ntabwo mbizi ataha ryari aza ryari ibintu byo mu rugo no bikurikirana wenda rimwe na rimwe ajya atinda gutaha gusa buri gihe ajya atinda erega ni umusore kandi afite inshuti ze afite bagenzi babo biganye abana bakuranye muri karitsiye kugenda b'umusore ntabwo wamukumira nyine rimwe na rimwe ariko si buri gihe rero wasanga uyu munsi byabuje no kuba yatinze. Sheri ibyo bintu mbwira ntabwo ndi kubyumva neza urabona njyewe uyu muhungu amafaranga umuntu yamutanzeho amurihirira suzi ko nari mfite moto ifite amapine mashya ikarinda isaza simpindura ipine nyine birumvikana ko erega n'imbaraga z'urubyiruko ziba zirimo urumva ni amaraso mashya abashyushye nyine ntabwo biba byoroshye ku buryo wamugenzura cyane ariko nanone tugomba kumuganiriza niba hari ibitagushimishije bikajya kugenda neza sibyo Sheri ako kana ho kumuganiriza kuko umbwiye ko ari amaraso yiwe nyine amaraso yabo yiruka kumva bagomba kugenda nayo birukankana nayo ariko nyine nk'ababyeyi turahari ngo tumureberere tukamuganiriza nta kibazo ntabwo naraka ariko akagomba kuza n'akabapapa nkamuhabura kuko harageze ejo wabona kuzane n'umwana. Sheri usiko yihawe umwana cyane ariko birangira abaye cyane uramuganiriza ntabwo wamuhabura cyane abapapa namwe mukunda guhaburana kandi ntabwo ari byiza mwiza bagomba kuganiriza abana kuganiriza umuryango kandi nawe ndabizi ko ubishoboye ndabishoboye nta kibazo ariko uyu munsi ndavana uko mubonye ntabwo nsubira ku kazi nturamubona njyewe nakugira inama ugasubira mu kazi nese urica akazi kubera uriya uyu munsi usubira mu kazi turi buze kumuganiriza nimugoroba ibura nintamubona ntabwo bivamo ndamutegereza mpaka nese urica akazi kari cyo kibazo ntabwo mwicaye uyu munsi none se nagerega nibwo nakubonye uri gutegura ndava hano hari igihe yazamye hari umuntu wasizeyo wizeye nta kibazo arahari arabikurikira ndagira nta kibazo ariko nzi ko ibintu uri gukurikirana mu gikoni n'ibisoza ataraza ahubwo ndamenye ndafata umwanzuro reka nzengire vuba wasanga yanaje akaryama ntitubimenye ndebera muri cya cyumba cyiwe ndebera muri cya cyumba gusa ibintu birashobokara uriya mwana ahageze ntabwo ngenda kubyumva Sheri ndabizi nawe uriya muhungu ashobora kuba amukunda cyane agakabya bigatuma adashyiramo ikintu cyo kumuhabura kuko uriya muhungu ahageze ntabwo mwizeye wa ngiye turabonana uyu munsi. Garukana uri kuva yo vie vie ariko imvugo usigaye warihaye ni salama vie nakubajije ngo uvuye heze saa 2:30
mvuyeho izi saha 2:30. Harya ntabwo naraye hano vie. Ahubwo se kiri gute se? Ngiye kujya ngucunga aho ugiye menye n'igihe watahi. Nakubajije ngo uvuye he izi saha 2:30. Vie kiri gute se? Ari kubivuga ngira ngo ndi kukubeshya. 2:00. 2:30 wawe hose. Zundi musi. Waraye he kwanza? Naraye kandi mvuye mu rugo nona. Mama wawe ubwe arambwiye ngo agiye kureba kuryamye. Mana ije ntukancabiranye. Nyene mvuye mu rugo. Usigaye warabaye ikirara aho. Ntabwo ndi umwana w'umurokore ntabwo nabikirara. Kumbe biri kunywa n'ibiki? Rekura. Nawe ntugatangire kujya ungenzura nyine nk'ibindi byose. Rekura. Sinkavuge ngo vuga. Izi saha ni sanga. Sangahe uri kuva he? Usigaye urara mu rugo? Cyangwa se wabaye ikirara cyo mu muhanda no mu tubari dere ko usigaye unywa n'inzoga? Usigaye unywa inzoga? Kariya kara gatobe kengetse nyine vie. Ndakubwiye ngo pfukama hariya. Uranani pfukama gira vuba. What? Ndi kuvuga ngo pfukama hariya. Ntabwo uri kunywa? Ibra ku mubumbe. Vie nawe wakubwira ngo pfukama hariya wahapfukama. Mbese nge ndi kuvuga ugasubiramo. Pfukame. Pfukamishwa hariya. Reka nicare. Kono gupfukama reka nkubwire uyu mutwe ngiye kuwubarura. Mama wanjye ambwire ngo agiye kureba ko uryamye ubunguke 2:30. Si we wambyaye Yesu ubwo nyine ushaka no kunkura ku. Sha ntago ari nge wakubyaye. Mama buretse. Niko sheri. Sheri? Karame. Enda hano. Ariko se ko numva mutira. Izi saha ni sangahe? 2:30 umuhungu wawe nibwo avuga. Mama. Ariko navuze ngo tonde. Navuze ngo icazwaho. Uyu muhungu ugiye byo ndabirambiwe. Nicazwa hafi. Iyo mama atabivuga se ntabwo nari kwicara. Yonye katabivuga ubu ngubu niwe wumvira kumva. Azawe ntubyara ntuzwigise kiryana nzira kumwana. Simbyara none ubu ngubu niwe ugiye kujya umushuka. Ibi bintu yambaye. Agutwaye iki? Agutwaye. Asigaye afata none. We. Ko vie none we ibiki we. Uru rugo ni nge mugabo ndiki. Na nyina asigaye amusuzuguza akaba amujyana. Okay, ibingibi ntabwo birangirira. Ndaje mpangane nawe.